Byose nta amasuku byose. Tracy? Mabuja. Wandeba aho ujya. Jackson. Tracy. Mabuja nansakiriza. Mabuja, uriya ntabwo agiye kunyirukana. Sha, ntabwo mbizi, ariko ntabwo yakubona. Abifashe nanyirukane, maze igihe nkora aka kazi rwose. Tracy, uriya wabonaga atari akahise akurwa. Oya, ntabwo arakaje. Reka njye kumureba, nta kibazo. Mabuja ameze neza. Siyara nako nari nibagiye rwose. Ahubwo ngize ikibazo ntumije. Hari ikosa nakoze se? Oya, ntabwo usanzwe wigira umutima utuje. Ah, nari ngize ikibazo, nari ngize ngo Ariko ngiye Jackson, kunyirukana. ari gusaza ibyo utatunganyije. Ntabyo nakoze, amezi yose ndakeka maze igihe nkora akazi neza. Eh, akazi karakira nta kibazo. Nta kibazo rwose, ahubwo nagize ikibazo. Icyo nari gutumije, ubundi igihe gishize ukora. Cyane kuri maze igihe kinini nkora. Naragucunze, nibyo ukora, nsanga uko ukora neza. Mabuja, wabonye nkora neza? Ukora neza pe, kandi ukomereza aho ngaho. Ok, murakoze kuba munshimiye, Rero nta rero kibazo. ntatinze icyo guhamagara, nshaka kongeza umushahara kuko ukora neza cyane kandi ukomereza aho ngaho. Mwaba mukoze Siyara rwose, munyegeje umushahara nakwishima rwose. Humura rwose, njye nabitekerejeho usanga bitewe n'uburyo ukora muri iyi minsi n'amezi ashize. Nabonye akazi nkashoboye neza. Uragashoboye cyane, ahubwo ukomereza aho ngaho. Nzagakora uko nshoboye paka rwose, ko munyegeje umushahara Rero Jackson, biranshimisha. urabona twahembwaga amafaranga 40,000. Bamwe narahembwa. Numvaga twakongera 20,000. Ikaba 60 yose. Ni ukuri murakoze cyane, ni ukuri mbaye imashini. Ariko ibyo ntibizabe intandaro y'uko uzajya gukora neza, uzakomeze uzajya ukora neza. Ese Siyara, ubwo naba nakoraga 40 nkakora neza, noneho mumpaye 60 mba noneho nagakora birenze. Ni icyo tukwemerera, wowe ujya ukora neza. Ntibeshya, ni ukuri murakoze kuba munyegeje. Gusa ariko 20 kandi ni menshi. Ikintu nakubwiye cyo kunyita mama kigabanya kuvuga Siyara nta kintu gikora. Reka nubaha umuntu unkoresha, buriya niyo mpamvu. Ariko nuko wavuga Siyara nta kintu gikora. Siyara nabwo nzajya ndivuga cyane ahubwo kenshi. Gusa murakoze, ubwo reka nsubire mu kazi. Ntacyo, usubira mu kazi. Ubwo ku kwezi muzahembwa 60. Niba ukora neza gusa batazarira, ukora neza ugaragaze ko ibyo bintu bikora neza. Sabonye ko mbishoboye se? Sawa, nta kibazo, murakoze kabisa. Ndishimye gusa, murakoze. Sawa. Ndabashimiye cyane. Sawa. Wow, Jolie! Welcome. Uraho neza? Suwe, iminsi myinshi. Amakuru si meza. Umeze neza? Ego komanda. Ni wowe se? Shaka karibu tu. Ndabona ntacyo mubaye. Wow. Sha, nta kintu tubaye. Si ubundi si ubwa mbere utuye harya? Ni ubwa mbere ngeze hano pe. Eh, wari waranyiranze, wari waranyanze. Sha, byata. None se amakuru? Amakuru ni meza. Urakeye, wabaye inkumi. Ese we, umugabo wawe harya aba hanze? Ari muri Sha, Amerika? yaragiye muri Amerika. Abana se? Abana nyine bararyamye. Umva. Akuzana amapome akagira. Nawe Ni urabyumva. Burayi. Oya sha, nta birenze ariko. Sha, ni Burayi pe. Bundi iyo witwaye neza nta kuntu utajya ahantu heza. Twizere. Sha, buriya naritwararikaga Vugisha ukuri. cyane, ntabwo ushobora kubyumva. Reka. Ahubwo se we, amakuru. Twese, umva, muzaniye amakuru make. Umva zimfashe. Siyara se. Ah, meze bikomeye. Sawa sawa. Siyara. Amakuru. Yego. Databuja. Amakuru se? Ndi kubibona. Waje kuduha ibikoresho by'ubwubatsi. Ibikoresho nari nkeneye kubaka. Banyeretse ahandi wubatse hariya haruguru. Nta handi ntareba. Ndambonye uyigereye. Nta handi narebera abayobozi. Bose ushaka sima zingahe se? Ndashaka sima 30. Gera vuba sha, gera vuba. Mugereze hariya haruguru. 30. Harimo na za ferabeto zo kumenesha taye. Ndashaka na ferabeto n'inzugi. Noneho Sima 30 ndaziterura. Zingereze. Sima Zingereze. 30 rwose. Barihuta byanze bikunze. Biragenda neza. Twese hamwe. Sima bari kwigurisha ngaha. Sima 30. Noneho ferabeto. Ongere ni 8. Gusa ariko mba mutanahinga. Ntabwo bihenda, ibikoresho hano ntabwo bihenda. Maze kujyana veni bose. Pakira hano, pakira hariya muri ya modoka ye. Kiriramo, kiriramo. Noneho Okay. mbwira ushaka ibikoresho phone. 0783 580. Ah, gakire. Yes. Ntabwo twaherukanaga, duherukana cya gihe. Ariko mbonye inzu yigereye rwose, Nayigereye. mu gitondo nahanyuze mbona kabisa bimeze neza. Niko biba bimeze, kubaka none byaje. Kubaka ntibyaje. Biba bigoye cyane. Umutunganyiriza neza, umujyanira hariya. Sima zo zarangiye rwose. Nazitunze. Murebere na rongeri hariya, rongeri mo hariya. Hariya zo kumena dayi. Zo kumena dayi. Ni sawa bose. Okay. Kubaka i Kigali we. Kubaka biragoye, birahenze. Birahenze. Ewana kabisa biragoye byatashye. Umukobwa urabona cyameze neza. Ntabwo cyane ntabyo ugiye muri Amerika nanjye kubera ngaruka twambaye. None bitewe n'ejo bundi uburyo nakubonaga n'ubu ngubu ndi kubona ko byahindutse. Sinzababwira ibintu umugabo uri ibiki. Nawe wahindutse ariko. Oya, mwitaho cyane. Hari n'akandi kabanga kubera ko watandukanye ntabwo n'abagabo. wanga kandi nta kandi. Njye rero sinzi, mbona bitandukanye. Wasanga aribyo, ntabwo twabitindaho. Kamurebe, kamurebe. Sawa cyane. Ugana gake. Urabona kampani ibintu bigenda, uracuruza amasima, ndabona byose wacuruje. Dadi ibintu biragenda muri kampani. None se Teresa ari he, ko ariwe waguriraga hano nkaba ntamubona? Mbese ahantu nagiye gatoya yaranyatse amafaranga ngiye ngo umusigare. Okay. Nta kibazo, noneho ubwo nizere ko ibintu ari neza. Ibintu nta kibazo, ntabwo ibintu bigenda bizagenda amasima rwose, nta kibazo. Okay. Kariya gahungu se urabona ko ari gukora neza? Ntabwo karakora dadi, ntabwo. Yashambonye imifuka rwose. Ubonye iminota 30. Eba. Uriya muhungu rero, uko mbona arakorana umwete mu kazi ke. Akora umwete, urabona ko ashoboye. Kuriya hari igihe umuntu yazamuterera akantu nubona agenda akora neza. Ibyo nanjye mu kwantora umunsi ku munsi unakora neza pe, akazi ushinzwe agakora. Okay. Sinzi rero, nibyo nakubazaga. Ntacyo pase kavuze ngo tuzamutere kuko kandi naramwogeje. Ahubwo se utagiye mu kazi? Buri munsi ndi muri congé. Uyu munsi uri muri congé. Wari uzi yuko Siyara asigaye akundana na Jackson? Siyara? Siyara na Jackson. Siyara murumuna wanjye? Kagahungu, mva ni umuhungu mbese. Oya, urabeshya pe. Mva ntibijyanye nawe, utekereza Siyara wo kwa Gakire. Siyara nzi, murumuna wanjye na Jackson? Mbaza ngo ako gatipe kameze ute, mbaza ngo gakoze. Ngaho yampe neza. Gasigaye gakora amasiki iwanyu, kaje gusaba akazi. Agatipe nigeze kuhasanga kari gukora se? Nako agatipe. Kagufi ukuntu k'amabwabwa kameze nk'akari. Nako, okay, nako. Akundana na Siyara? Umva neza. Sha, Siyara kari murumuna wanjye muzi Byata koko. ni agatipe iwabo, mva ni mu abakina ariko. Ntabwo Siyara yamwemera. Ntiyamwemera. Ushobora kuba warabonye wenda baganira bisanzwe, Siyara ntiyakemera uriya muhungu. Amakuru we ntayo ufite. Biki? Yamuhingukana hese kwa Gakire? Ehe. Uzi ibintu Gakire yamukorera? Nanjye bijya bincanga kare. Reka reka. Jori mukuru we yashatse ahantu heza mu bakire. Dadi uzi ukuntu aba abimubwira. Ni condition iwacu ubundi. Nta gushaka mu bakene iwacu, kwa Gakirezi ubwo wazana Ko yamwihebeye. umukwe w'umukene. Umva, nizere yuko neza babiri mu rukundo final. Sha, ibyo bintu byawe I love you so uzaba ubireba. much. Umva, byahatari pe. Gusa ntabwo napfa kubyemera, nzabyibariza siya. Yego man, umva, urukundo rugeze kure. Ko se ubwo uri sérieux? Njye ndumva Ndi sérieux. ndumva iyo story itarabaye. Wenda niba wumva story uzigire wirebera amakuru neza. Nashatse kuguhamagara kuri phone, umva biba composé, biba ngombwa yuko mpagera, ariko ndabona ntacyo mubaye. Sha, nta kintu tubaye nyine, tuba turi aho ngaho twiturije. Uyu munsi nanjye sinagiye mu kazi. Mu rugo nyine mba ngomba no kwita ku bana. Amakuru yose ya papa w'abana? Kuko abana ari aho nyine, bari mu kazi tu. Sha, biragenda, ndabona nta kintu mubaye. Aha byatari. Sha, nuko nyine, nuko nguko ubibona. Gusa ntungurwa nuko murumuna wawe yaba agiye gushaka ahantu mu Oya, ibyo bintu uri kumbwira niho njye warashatse ahantu sinabigera. heza mu kigozi. Siyara murumuna wawe? Ariko Siyara. Siyara ubona ukuntu ari umukobwa mwiza. Umva, Siyara ni mwiza pe, ariko Iyo ntabwo yateretswa n'uriya mukene. Birashoboka pe, urukundo ryorosha. Ushobora kuba warabonye baganira biri aho, ukagira ngo wenda barakundana. Uzirebere nyine, ariko nibyo. Nzihamagarira Siyara wubwe, nzanamuhamagara aze hano turebana visage. Wari uzi yuko yamwitaga mabuja, asigaye umva amubwira ati ntusongere kwiyita mabuja, ako kantu. Ndamwite ndetse. Ukitumva ni iki harimo? Amwite iki? Chéri se? Hey! Cyangwa wenda Ukitumva yamubwiye ni iki? kumwita Siyara bisanzwe. Siyara ntarivuga naryo, ntaryemera. Ntukanyite Siyara, ntukamubwire mabuja. Siyara buriya rubaha, wasanga ari ibyubahiro byinshi. Ego man, sha umva, ahubwo urukundo rugeze kure. Ibyo reka tubyihorera, ahubwo se we? Sha, njyewe nyine biri mu nzira. Ngenda kuba- Urenda kudutungura sha, ngaho. Nzabatungura pe. Ngaho dutungure. Cyatari subizi se. Urabona uru rugo rwaburamo intererano. Sha, ndabibona cyane, ubu ndagize ndebe uko nahaje bimeze, umva byarahindutse. Uzi ko nari mbanje kuyoberwa? Ubu nari ngiye kuguhamagara neza. Siyara. Usigaye ukora akazi ko mu rugo? Sha, Imana, akazi kaba kambanye kenshi. Abana nari mpuze ndimo kureba, sinigeze ndeba mu rugo uyu munsi, urabizi ko ngikunda. Oya, uyu munsi ntabwo nayirebye nyine, nari mpugiye mu kazi, mfite ibintu byinshi byo gukora, gukosora. Ewana kabisa. Nibyo, birumvikana. Mbwira, nta kibazo. Urabona muri iriya company ndafunika byataje. Yego. Numvaga nyine kuko twashaka umuntu wenda wa secrétaire mfasha. None se mu bakozi bamwe muri bariya ntabwo wahitamo umukobwa, umukozi umwe wenda waba ubona ubishoboye? Namurira nkamuhitamo, nta kibazo, babimenyereye, gusa twashatse kugira ngo bibagezeho. Okay, nta kibazo, niba ubona uvunika, nta mpamvu yo kuvunisha umukobwa wanjye. Mwana wanjye, urabizi ko mukunda, niwe nsigaranye hano mu rugo. Nta mpamvu yo kukuvunisha rwose. Ugomba kureba umwe muri bariya bakora muri iriya company, ukamugira secrétaire, nawe akajya agufasha, nawe ukajya ubona n'umwanya wo kuruhuka. Ndetse ntabwo wakumva ukuntu nishimye, urakoze cyane kuko navunikaga muri ino minsi. Oya, nta kibazo rwose, nanjye nari narabitekerejeho nyine, naga kubikubwira, mbona n'ubundi ufite umurava wo gukora, ahubwo hari n'ubu n'uwumva wananiwe, nta kibazo rwose. Ariko burya nubwo Uzabisaba. nari mfite umurava, ariko numvaga mvunika byataje. Niyo mpamvu nagize igitekerezo gusa nyine kubona nka secrétaire. Okay, nta kibazo rero, nta kibazo rwose, urebe umwe muri bariya. Shyira ku murongo, agasanga nta bibazo yahitana rwose. Jackson. Akazi kaba kanyishe rwose. Bimeze bite se, Siya? Bya bintu wambwiye gushyira ku murongo, urabona ntabikoze neza. Hari hajagaraye rwose. Se hano hantu ko nta n'intebe iba ihari ihangaye? Bimeze bite se? Nanjye narimo akazi kabisa ntiwanjye. Ndabibona kwa kana kuriye. Kubera mwananyongeje, nsigaye nkakora Jackson, icyangenzaga Ndakumva, Siya. muri ino minsi ndikora mvunika cyane. Rero natekereje nsanga nkeneye umuntu wa secrétaire ushobora kuba secrétaire akajya akora akazi ka secrétaire. Ese umuntu twamukura hehe? Kandi narebye abakozi bose bakora muri company. Wa mukobwa bita Terisi yasanze muri iyi kampani, uriya ntabwo umuntu ari uberewe sekreteri. Iyo buriya kuba Tracy amaze igihe mu kazi yanagutanze ukageramo, ariko Tracy unarebye ku manota ye cyangwa se ku buryo yatsinze, usanga bamusangiye. Burya yari afite amanota make se mu Cyane, kandi no mu gukora kwayo biratandukanye, ntabwo ukora kimwe. Njyewe nabonaga ari umuntu umeze neza, yarize byatari, nzi ko arusha amashuri. Wibitiga rwose, naraye nsanga muri no Ugiye kuva muri bisurubeti? Rwose cyane, ahubwo mu gitondo uze wateye imyenda myiza, ukwiye ko uzajya ukorera mu mashini, nta kibazo. Ese buriya sekereteri ntaba yicaranye na nyirabushara? Wewe ufata ko wabaye sekreteri biro nemeye twakwicarana, wajya hanze. Nta kibazo, ndabashimiye kubera uri kunzamura mu ntera cyane. Oya, wibaza impamvu buriya keza kariho. Siko naje Iyo muri ukora neza kurusha abandi bakozi, ntabwo uzamurenza. Murato, ibintu byose mba nashyize ku murongo. Ntabwo utagize pe. Ariko iyi kampani muzayishakire undi muntu ushobora akazi nk'ako nari nakoraga, Wowe ahubwo kuko ibintu nabikoraga. Tuzagushaka ko kuko wakoze gukora waba umeze nka Gabisi. Cyakoze ndishimye cyane, si muri gutuma numva Wewe ukora akazi neza. Uri gutuma numva nezerewe cyane. Uzekane. Mu gitondo nza ewa. Urumva ko nahembwe isabeti n'icwame n'iby'inkweto. Asima areba ukuntu zari zarangize, wenda nanjye Ko wakakeye neza. Siko nageraga mu rugo, papa gambi ngo wanze gukubura hano, ngo nirwa nkubona gukubura kuri kampani, nkumva Wivunika rero, guhera ejo wabaye sekreteri. Cyakoze murakoze. Sinzi ukuntu nzabashimira amakosi yawe. Oya. Sinzi ukuntu Ntabwo nzabashimira. Imana Naje muri iyi kampani ntazi ko hano hantu ngeze nzahagera, ahubwo murakoze. Ahubwo njyewe iyo waje wicishije bugufi, kugira ngo akazi kose wagashobora, nawe ukagenda kuzamura ku ntera. Njyewe nkunda guca bugufi, sinzi impamvu. Nimba ari uko navutse mu muryango ukennye, byashoboka ahari. Ariko ntabwo Twamushimiye nuko nsa nabi, ariko nta kibazo. Ntacyo kuwukeneye kuzamura. Sawa mabisha, murakoze kabisa. Ivuga siyara. Mwese yarana erega mba nabubashye cyane. Okay, sawa niya. Sawa, ni ukuri murakoze pe. Eh. Sekreteri data wewe, akora mabusha, buriya njyewe mba mfite ikibazo, yongeje umushahara agize sekereteri, ako nuko nize neza, buriya niyo mpamvu. Ariko reka ejo nzaza nambaye gutera, nzambara agacongo kanjye mfite, buriya nzajya nkorana na mabuja. Ah, ndishimye ubwo ngize sekereteri, buriya azanyongeza n'amafaranga menshi. Oh, anakore bwa nyuma nasezere.